Ese wigeze ubona umuntu ufite amafaranga menshi ariko agatekereza nk'umukene, cyangwa se umuntu ufite make ariko ugasanga afite icyerekezo cy'ahazaza heza? Ubutunzi nyabwo butangirira mu mutwe mbere yo kugaragara mu mufuka. Niba udahinduye imitekerereze yawe, niyo watsindira amafaranga menshi ntashobora kukugumaho, kuko ubwonko bwawe butazi kuyacunga. Rero muri uyu mwanya tugiye kureba amategeko 5 yo gutekereza nk'umunyembaraga kugira ngo ukure mu bukungu, kugira ngo utere imbere. Ikintu cya mbere ni ukureba value aho kureba igiciro. Umukene areba amafaranga asohoka ako kanya, ariko umukire areba icyo ayo mafaranga azamwinjiriza ejo hazaza. Aho kugura ibintu byo kwinezeza gusa, shyira imbere ibiguha ubumenyi cyangwa se agaciro kazagufasha gukura. Gushora mu bwenge ni ishoramari ridakuka. Ikindi kintu ni ukureka kwitotombera amahirwe, lucky. Abantu benshi batekereza ko abakire bagize amahirwe gusa, ariko ukuri ni uko amahirwe ahura n'uwiteguye. Aho kuvuga ngo nta mahirwe mfite, wubaka ubumenyi, discipline ndetse n'imyitegurire, kuko amahirwe aba ahari ariko afatwa n'uwiteguye. Rero nawe niba utiteguye, uko byagenda kose amahirwe azaguca mu myanya y'intoki. Mu buryo bwa gatatu ni ugutekereza igihe kirekire, long term thinking. Abantu benshi bashaka ibisubizo byihuse bakibagirwa ejo hazaza. Umukire yemera kwihangana uyu munsi kugira ngo ejo he hazabe heza. Rero nawe tangira kubika, gushora no gutegereza imbuto. Nibyo bitandukanya abubaka n'abatakaza ejo hazaza. Icya kane ni ukureba ibibazo nk'amahirwe. Aho abandi bareba ibibazo gusa, umunyembaraga abona aho hari ikibazo akahabona nk'ahari amafaranga, kuko buri kibazo cy'abantu ni amahirwe y'ubucuruzi. Iyo wiga gukemura ibibazo, uba wiyubakira inzira y'amafaranga. Ubuhanga bwa nyuma ni ukumenya ko ubutunzi butagira umupaka. Gutekereza ku isi ifite bike bituma uva mu bwoba bwo gusigara inyuma, ariko iyo wumva ko ufite amahirwe menshi, ubwonko bwawe butangira gushaka ibisubizo aho gushaka impamvu zo kudakora. Rero uyu niwo muvuno w'imitekerereze wabubaka ibintu bikomeye. Rero ubutunzi nyakuri butangirira mu bitekerezo byawe. Niba wiyemeje gutekereza nk'umukire guhera uyu munsi, andika ndi umunyembaraga muri komenti. Reka duhurire muri video yacu itaha.